wari wagiye uvuye navuye yo ahubwo se weho ese yo niyo wavuye wo nabwo ubizi uzagashya nakuye ehe reba ukuntu nabaye nabaguritse niyo mpamvu ubona wumye wagira ngo mazara hano atameze neza uzi inkoni ndarya inkoni none se kumwumvisha bavuga ngo turi habaye ibintu by'imiriro ntabwo nakweretse ukuntu nabafite se ndumva wavuye n'ibyago noneho njyewe ahantu nagiye baba we wajyaga fote umuceri wawe inkoko za ibisine hari ahantu bura icyo ngiye guharana muri iyi si ni ukugira ngo nzagire ahantu mu ijuru icyo nahabonye njyewe none se iyi si ni mbi marayika wamubonye uramubonye yesu yicaye ku ruhande rwe baba we ntabwo ubizi mani ntabwo ubizi ubwo rero nanjye njya gufata icyemezo nadapfaye sugubu kureba ukuntu najya gukora mu gikoni kandi epfiriya ntuza none se imana usibye ujya kuvuga ngo wasanze ari hari byibuze se hari akantu wakuyeyo akantu se eeeh tubwo njye kukwereka ari akantu nakuyeyo da akase kameze gute tubwo tugende njye kukakwereka none se ni akantu wenda wakwifashisha muri buno buzima busanzwe agatekinike agatekinike nye noneho ugiye kuza wa mugabo wo kwiba ugiye kukuza njyewe nakuye agatekinike gatwika noneho reka nkwere imana nakuye mu ijuru imana ngewe imana yamaye imana yamaye abagizi ba nabi bose mbatwika umuntu ubu ngiye kuba superstar w'uno mugi urumva kandi ibyo byumva ubishyire mu mutwe reka mubwire mvayo tugende ngo reka imana ngiye gukora wacu ibintu ngiye ibintu Yeah!